sobanukirwa n'amateka yacu, kuko utazi yava ntamenye yajya. Bakunzi b'urubuga rw'amateka yacu TV, mwiriho neza, muri kumwe na Amani Ataha. Sobanukirwa n'ikinyoma cya Profeseri Chibangu Kalara ku mateka y'Abanyarwanda muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kuko utazi yava ntamenye yajya. Mu kiganiro cyacu cy'ubushize twabagejejeho ikiganiro cyavugaga uburyo n'ukuntu imipaka yaciwe n'abakoloni. Twanababwiye ku mushakashatsi wo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo witwa Profeseri Chibangu Kalara, ndetse tunababwira uburyo yataniye aho kuvuga amateka agakora politiki. Uyu munsi turamugarukaho, noneho tugaragaza ukuntu mu kiganiro yagiranye n'abanyamakuru yaragamije kwangisha abakongomani abandi bagenzi babo bavuga ikinyarwanda. Yibasiye cyane cyane abakongomani bavuga ikinyarwanda b'abatutsi. Profeseri Chibangu Kalara ku itariki ya mbere Werurwe yatumiwe na Minisitiri w'itangazamakuru wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo ababwire ibijyanye n'imipaka ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ibihugu bihana imbibi nayo. Ariko muri icyo kiganiro yabaye igikoresho cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho kuba umushakashatsi. Abeshya Abanyekongo ku mateka y'abakongomani bavuga ikinyarwanda. Kandi urebye neza, ikinyoma cye cyari kigamije kwangisha abandi bakongomani, abakongomani bavuga ikinyarwanda, cyane cyane abavuga ikinyarwanda b'abatutsi. Aho yavuze ko imipaka ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo icibwa, Leta y'Ababiligi yahaye abakongomani bavuga ikinyarwanda guhitamo aho baba, kuko igice kimwe cy'u Rwanda cyari cyagiye kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse na Gisenyi yashubijwe u Rwanda. Profeseri Chibangu Kalara akomeza avuga ko Abahutu bahisemo gusigara muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, naho Abatutsi bahitamo kwigira mu Rwanda. Nubwo atavuze neza iryo jambo Abatutsi, ariko mu mvugo ye byaragaragaraga. Ese umuntu wese ushishoza ntiyakumva aho Profeseri Chibangu Kalara aganisha? Iki kiganiro cyacu cya none ntabwo kigamije guhangana na Profeseri Chibangu Kalara, ahubwo kigamije kumvisha ababa baramwumvise ko yabeshye, noneho amateka yacu TV tukabaha gihamya zivuguruza ibyo yavuze twifashishije amateka dusangiye twese. Ariko mbere yo kubaha aya mateka, reka tubanze tubumvishe uko Profeseri Chibangu Kalara yabivuze mu magambo ye. Merci beaucoup monsieur le ministre, juste quelques détails pour compléter ce que vous avez dit. Sur la question des rwandophones, je vous donne une information pour nourrir votre réflexion. Au mois d'octobre 1911, je dis 1911, il y a plus d'un siècle maintenant, lorsque on se met d'accord sur le tracé de la frontière terrestre, là où nous avons des problèmes, il fallait envoyer les techniciens, les géomètres, les topographes et autres, pour aller maintenant poser les bornes. Après avoir posé les bornes, il fallait maintenant expliquer aux populations locales, pour leur dire la nouvelle frontière entre l'Allemagne et la Belgique, donc aujourd'hui entre le Rwanda et la RDC, passe par ici. Voici les bords, la nouvelle frontière est là. Et que ceux qui sont au nord de cette frontière sont en RDC, au sud sont au Rwanda. Et on a abordé la question des populations locales qui étaient là. Qu'est-ce qu'on fait avec ces populations? On a donné un délai de 6 mois aux populations qui habitaient le long de cette frontière, dans la zone frontalière, pour que ces populations choisissent en toute liberté. Est-ce que vous voulez rester sous l'autorité
de l'Allemagne, du roi Louis Musinga, en fait, ou bien vous voulez rester sous l'autorité de la Belgique et donc rester au Congo belge, sujet belge. Les populations devaient choisir pendant 6 mois. Eh bien, il y a des populations qui ont choisi d'aller au Rwanda. Donc, on ne veut pas être des Congolais. Mais il y a eu des populations, surtout des Hutus, qui ont dit, nous, on ne va pas chez les Allemands, ils sont en train de fouetter les gens là-bas. Ils demandent des impôts, ils ont aussi demandé des impôts. Nous, nous nous sentons bien, ici au Congo, sous l'autorité de la Belgique, et donc nous voulons rester des Congolais. Nous sommes en novembre 1911, surtout des populations Hutus. Alors, on va dire que ce sont des Congolais, ce sont des Rwandais, ce sont des Rwandophones, comme le ministre l'a dit, et le ministre a parfaitement raison. Le terme rwandophone, il faut arrêter ce terme-là. Voilà. Ou ce sont des Hutus, ou ce sont des Baoundés, ou ce sont les Nandais, ou ce sont des Rwandais. C'est ce qu'il faut. Le concept rwandophone n'a aucun sens. Il n'y a pas une langue qu'on appelle la langue rwandophonie, je ne sais pas comment, rwandophone, etc. Et donc, voilà, pour le choix en ce qui concerne les personnes, je suis d'accord avec M. le ministre sur ce sujet. Yagize ati murakoze nyakubaha ministre nagira ngo mbunganire ku byo mumaze kuvuga ku birebana n'abavuga ikinyarwanda nagira ngo mbahe amakuru mu kwezi kw'ukwakira igihumbi kimwe 1911 hamaze kumvikanwa ku mipaka yo ku butaka igabanya Kongo n'u Rwanda imipaka imaze gucibwa byabaye ngombwa ko basobanurira abaturage bari bahatuye ko hari imipaka mishya hagati y'u Rwanda na Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Ubwo basobanuriye abaturage ko abari mu majyaruguru y'umupaka mushya bari muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Naho abari mu majyepfo bakaba mu Rwanda. Aha nuko uyu mushakashatsi atavuga aho hantu aho hariho akaba bari abaturage batuye Igoma, abatuye Nyiragongo n'abatuye Rucuru. Ubwo ngo bahaye abaturage bahatuye amezi 6 yo guhitamo kuba abakongomani cyangwa kuba abanyarwanda ngo abaturage bamwe uyu mugabo atavuga abo ari bo ariko ukurikije uko yavuze ngo bahisemo kuba abanyarwanda ngo ntibashaka kuba abakongomani barumvikana neza nubwo yirinze kubavuga aha yashakaga kuvuga abakongomani bavuga ikinyarwanda babatutsi agakomeza avuga ko abakongomani bavuga ikinyarwanda b'abahutu bo bahisemo kuba abanyekongo byumvikana neza ko abahisemo kuba abanyarwanda ari abatutsi ngo abahutu bavuze ko badashaka kuba abanyarwanda kubera ikiboko cyo mu Rwanda ngo n'imisoro yaho ngo nta kibazo bafite muri Kongo bahitamo kwibera abakongomani ngaha aho uyu mushakashatsi abeshya abakongomani urebye neza ashaka kwerekana ko abanyarwanda bamwe bakunda Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo kurusha abandi. Reka tubabwire ukuri kuri iki kinyoma. Ukuri twasigiwe n'amateka yacu uyu mushakashatsi Professeur Chibangu Karara abeshya azi neza ko abakoloni bamaze gukata imipaka ubwisha Igoma kuri Nyiragongo na Rucuru byari mu Rwanda byahawe Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Akaba azi neza ko hariyo abanyarwanda. Abanyarwanda bariyo baba abo yita abahutu, baba abo yita abatutsi, bose basigayeyo. Uyu mushakashatsi Professeur Chibangu Karara azi neza kandi ko na nyuma y'uko iyo mipaka icibwa abaturage baho bakomeje kuba abaturage b'u Rwanda. Nubwo iyo mipaka yari yaramaze gukatwa. Professeur Chibangu Karara azi neza ko abashefu baho icyo gihe bategekwaga n'umwami w'u Rwanda. Uyu mushakashatsi Professeur Chibangu Karara azi neza ko umushefu Nshizirungu yayoboraga Jomba, umushefu Kabango akayobora Ubusanza, umushefu Rubega akayobora Bugari, n'umushefu Ntamuhanga akayobora Gisigari. Uyu mushakashatsi Professeur Chibangu Karara azi neza ko bari abashefu b'abanyarwanda kandi bayoborwa n'umwami w'u Rwanda.
ndetse akaba azi neza ko muri aba bashefu harimo abo yita abahutu n'abo yita abatutsi, akirinda kubivuga kugira ngo atabazwa uko abo batutsi basigayeyo, kandi yaravuze ko abasigaye ari abahutu gusa. Uyu mushakashatsi Profeseri Chibangu Karara azi neza ko mu mwaka w'1948 hari ifoto y'intore z'abanyarwanda ku ifaranga ry'inote y'icumi y'amafaranga ya Kongo Mbiriki. Iyo foto igaragaza neza izo ntore kandi z'abanyarwanda. Abanyarwanda bari batuye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku ngoma ya Rwabugiri, ariko ntabivuga. Ikindi azi neza ni uko icyicaro cya mbere cy'itorero ry'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo y'Iburasirazuba cyubatswe i Kanyatsi. Nkeka ko azi ko ako gasozi ari mu matongo y'umushefu ntwari wa Rugesimanza watwaraga ako gace, ari umutware w'umwami w'u Rwanda. Uyu mushakashatsi azi neza ko mbere y'uko Abadage bagera mu Rwanda hari ahantu hari urusisiro rwitwa Mubasinga ugana Ingungu. Urwo rusisiro rwatuwe n'Abasinga bahageze baturutse Ikibumba ahitwa mu nkomane z'Abasinga. Akaba azi neza ko aba Basinga bari batuye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mbere y'uko Abadage bagera mu Rwanda. Hari amakuru avuga ko umwami Yuhi wa gatanu Musinga yaba yaravukiye i Kamuronsi. Kamuronsi akaba ari mu mirambi iri ruguru ya Sake. Uretse ko atari byo, ntabwo Yuhi wa gatanu Musinga yavukiye i Kamuronsi, ahubwo i Kamuronsi hari ingoro y'umwami Kigeli wa kane Rwabugiri. Ngo iyo umwami Kigeli wa kane Rwabugiri yajyagayo, ngo intore zajyaga guhamirizayo ari nyinshi bagataramira umwami. Ngo hari abavaga ibyahi hejuru ya Goma, abandi bakava ahitwa Mugunga, ngo hakaba haritiriwe Mugunga ubyara Bagunga. Ngo umunsi umwe Kigeli wa kane Rwabugiri yasuye ingoro ye ya Kamuronsi. Ngo icyo gihe intore zamubyiniye zari intore zavuye kuri rwa rusisiro rw'Abasinga. Ngo bari bazi guhamiriza cyane, banejeje umwami Kigeli wa kane Rwabugiri. Bakiri muri ibyo birori nibwo umwami Kigeli wa kane Rwabugiri yabonye ubutumwa buturutse i Nyanza ko umugabekazi Kanjogera yabyaye umwana w'umuhungu. Nuko umwami Kigeli wa kane Rwabugiri amwita Musinga, amwitirira abo Basinga bamushimishije. Ngaho aho izina Musinga byaturutse ku ntore z'Abasinga babaga muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Abadage bataragera mu Rwanda. Uyu mushakashatsi Profeseri Chibangu Karara azi neza ko Abadage bageze ku ruzi rwa Ntoto ruri hakuno ya Roha muri Maniema. Abadage bahageze bahize icyapa gikomeye kandi kinini gikozwe muri sima, bandikaho Rwanda Roha, cyagaragazaga umupaka w'u Rwanda na Roha. Icyo cyapa cyariho mbere y'ingoma y'Ababiligi. Twasoza iki kiganiro tubabwira ko uyu mushakashatsi Profeseri Chibangu Karara yakoze ubushakashatsi bwa ngombwa bwagombaga kugirira akamaro ibihugu byinshi, ariko kubera ingengabitekerezo afite yagaragariye mu byo avuga yabishoje nabi. Ngayo nguko, mugire ibihe byiza, mwari kumwe n'Amani ataha. Sobanukirwa n'amateka yacu, kuko utazi yava ntamenye yajya.